team together everyone achieves more, cyangwa se turi hamwe buri wese agera kuri byinshi. Aya ni amagambo avuzwe n'umugabo w'igihangange, umugabo w'umunyabigwi, icyitegererezo kuri benshi. Twinjiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta ya Oklahoma, mu gace kitwa Lyon. Ni umujyi muto uhana imbibi na Texas. Aha hari umugabo w'ibigwi w'umusirikare w'intwari mu mikino njyarugamba, umukristo ndetse yabaye umwarimu mwiza wa Bibiliya. Uyu ni umukinnyi wa filime ukomeye utazibagirana mu mateka ya Hollywood, nta wundi uretse Chuck Norris. Amazina nyakuri yitwa Carlos Ray Norris, wamenyekanye cyane muri filimi nka Delta Force, Missing in Action, Way of Dragon yakinanye na Bruce Lee. Uyu mugabo yagaragaye muri filime Expendables ya Sylvester Stallone, ariko ikaba irimo n'ibyamamare bitandukanye. Kuri uyu munsi wa none hamaze gusohoka Expendables ya 4, ariko uyu mugabo ntiyabashije kuyigaragaramo. Reka turebe hamwe abo mu mateka yaranze ubuzima bwe. Gusa mbere yuko nyatangira, nagira ngo nkubwire ngo mu buzima bwawe ntuzihebe, nawe ubwe ntiyarazi ko yagera ku byo yagezeho. Uyu mukinnyi wamenyekanye cyane ku isi yose ku izina rya Chuck Norris, uretse kuba umukinnyi wa filimi, yabaye igihangange. Norris ni umwe mu musirikare ndetse akaba umuhanga mu mikino itandukanye ya njyarugamba. Uyu Mukambwe afite imyaka 83 y'amavuko, kuko yavutse ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu 1940. Avukira muri Lyon ho muri leta ya Oklahoma, imwe muri leta 50 zigize Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Avuka kuri Ray Norris wari umukanishi, akaba anatwaraga amakamyo, ndetse nyina nawe yitwa Wilma. Chuck Norris afite ibisekuru by'Ubwongereza, Ecosse, Pays de Galles ndetse n'Ubudage. Chuck Norris yateguye ndetse anandika filimi zitandukanye zirimo Delta Force, Missing in Action n'izindi. Kwitwa Carlos byaturutse ku muminisitiri se yakundaga witwaga Carlos Berry, amwitirira izina Carlos. Norris afite abavandimwe babiri, aribo Willand witabye Imana ndetse na Aaron Norris, nawe ukina filime muri Amerika. Uyu kandi akabona producer w'amafilimi muri Hollywood. Ababyeyi b'uyu Mukambwe batandukanye igihe yari afite imyaka 16 y'amavuko, aho yahise akomeza kubana na nyina we na barumuna be babiri. Chuck Norris avuga ko mu bwana bwe yagiraga isoni, nta mukino n'umwe yari azi gukina, ndetse no mu ishuri yari umuswa, ku buryo nawe ubwe atari icyo yifuza kuzaba mu hazaza he. Mwaka w'1958, ku myaka 18 y'amavuko, Norris yinjiye mu gisirikare cya Amerika nk'ingabo yo mu kirere, maze ahita ajya gutorezwa mu birindiro by'igisirikare cya Amerika biri Osan Air Base mu gihugu cya Korea y'Epfo. Akaba ari naho yakuye izina rya Chuck, ndetse akaba yarahise atangira kuhitoreza umukino njyarugamba wa Tang Soo Do. Akaba yarahavanye umukandara w'umukara muri uyu mukino, ndetse bituma ahita himba umukino we bwite yise Chun Kuk Do. Nyuma yaho, amaze gusoza imyitozo ya gisirikare, yagarutse muri Amerika, aho yakomeje gukora nk'ingabo yo mu kirere. Mwaka w'1962, Norris yasezeye mu gisirikare, ahubwo ahita ashinga ishuri ryigisha umukino njyarugamba wa karate, aho yabashije kwigisha abantu banyuranye, harimo nka Steven McQueen, Chad McQueen, Bob Bakari, Priscilla Presley, Donny Osmond ndetse na Marie Osmond. Norris yakomeje kuzamuka cyane mu mikino ya karate, ariko mu marushanwa njyarugamba yaratsindwaga. Aha twavuga nk'imikino ibiri yatsinzwe na Joe Lewis na Allen Stein, ndetse n'imikino 3 ya karate mu rwego rw'isi yatsinzwemo na Tony Tanners. Mwaka w'1967, Chuck Norris yakomeje kwitoza cyane uyu mukino, ku buryo noneho yatangiye gutsinda amarushanwa mpuzamahanga. Mwaka w'1968, Norris yatsinzwe umukino wa 10, ukaba ari nawo wa nyuma yakinnye mu marushanwa, aho yatsinzwe na Louis Delgado. Mwaka w'1990, Norris yanditse amateka ku isi ubwo yahabwaga dani ya 8 mu mukino wa taekwondo. Akaba yari we muntu wa mbere ukomoka muri Amerika uciye akagahigo. Ibi byatumye mwaka w'1999
ashyirwa mu ngoro ndangamurage y'abakinnyi b'imikino njyarugamba, ndetse mu mwaka w'ibihumbi 2000 atwara ibihembo cyangwa se igihembo cy'umuntu wabaye indashyikirwa mu buzima bwose, ndetse agirwa intwari y'imikino nyuma yo kugaragaza ubuhanga mu mikino njyarugamba ndetse no kuba yaritoje igisirikare. Norris yabizanye no muri sinema maze aragenda aramamara koko, aho yabikoresheje cyane ndetse bimuviramo umusaruro ufatika muri filime z'intambara nka Delta Force, Missing in Action n'izindi zitandukanye. Chuck Norris yagaragaje ubuhanga budasanzwe muri sinema. Mu mwaka w'1939 nibwo yatangiye gukina filimi, aho yatangiriye kuri filime The Working Crew. Mwaka w'1970 murumuna w'Irlande nawe wari umusirikare mu gisirikare cya Amerika yicaye mu ntambara muri Vietnam. Ibi byatumye akora filimi yise Missing in Action mu rwego rwo kuyitura murumuna we, ikaba ari filimi yakunzwe cyane ku isi yose. Kuri Long Beach ubwo bari mu myiyereko y'imikino njyarugamba, Norris yahuye n'igihangange Bruce Lee, maze mu mwaka w'1972 ugura kwabo bakubyaza umusaruro ubwo bakinaga filimi Way of Dragon, nayo yakunzwe bitagira ingano hirya no hino ku isi. Chuck Norris yakomeje gukina filime nyinshi zikunzwe cyane, muri izo ntitwakwibagirwa filime nka Delta Force 1 yakinnye mu mwaka w'1983, Delta Force 2 yakinnye mu 1990, President's Man 1 na 2, Expendables 2, Invasion USA, zose zikaba zaramenyekanye cyane ndetse zikamugira umukinnyi wubashywe cyane i Hollywood, aho benshi bamugereranya nka Sylvester Stallone ndetse na Arnold Schwarzenegger. Kugeza ubu akaba amaze gukina filimi zigera kuri 36 kandi zose zakunzwe. Chuck Norris yahimbye umukino njyarugamba we bwite yise Chun Kuk Do, ariko ubuhanga burimo bushingiye ku bw'umukino wa Tang Soo Do yigiye muri Korea y'Epfo, ndetse kandi akaba yaranahavanye n'utundi tuntu yagiye akura mu yindi mikino itandukanye, yungikanya akora umukino bita Chun Kuk Do. Mwaka w'1992 yatangije umuryango w'abagira neza witwa Kickstar abifashijwemo na Perezida George Walker Bush. Uyu mugabo muri politike abarizwa mu ishyaka ry'abarepublike, yagiye agaragara mu gushyigikira abaperezida batandukanye mu matora nka George Walker Bush mu 1988. Mu 2008 yamamaza Mike. Chuck Norris yashakanye n'umukobwa bakundanye muri segonderi witwa Diane Horchek mwaka w'1958, maze mu mwaka w'1963 babyarana umwana wabo wa mbere bise Mike. Mwaka w'1964 yabyaye umwana we wa kabiri witwa Dina, ariko uyu mukobwa aragenda aramwanga bakagize imyaka 26 aribwo yamwemeye. Mwaka w'1965 yabyaye undi mwana wa kabiri w'umuhungu witwa Eric ku mugore we, maze nyuma y'imyaka 30 mu mwaka w'1988 we n'umugore we Horchek baratandukana. Mwaka w'1998 yashakanye n'undi mugore Jenna O'Kelly arusha imyaka 23. Mwaka w'2001 babyaranye abana b'impanga z'abakobwa Dakota Alan Norris na Daniel Kelly Norris. Kugeza ubu Chuck Norris afite abuzukuru 9. Bakunze kumva official rero, reka ducumbikira, dushimira kandi subscribe, like, comment, share. Dushimira udahwema kudukurikira no kuduha ibitekerezo bitandukanye. Ku gitekerezo cyangwa inyunganizi 0729902313 cyangwa se waba uri hanze ugakanda ikimenyetso cyo guteranya 250 729902313. Hasta la vista.